Iruhande rwanjye, ijisho kurinda umutima rumwe. Ngabire nagabiwe, nkundira ngukundwa akazi, urukundo ngukunda sinaruhishahisha, nzaruvuga hose ndetse n'igiciro cyinshi, nzarwambara ku manywa nijoro rwiyorose olala. Arumva. Umva, akantu Imana kaba yabaye karimo. Umugabo uri romantic. Oya, njyewe ubundi kera najyaga nkiga segonderi, najyaga ndirimba abana nkabaha show, nkabaha show, nkabaha show, bakibagirwa no Ibaze we. kujya kurya. Urumva noneho naboneye umukunzi nkawe ni ukujya nkutumura, nkagutonora, nkakwambika nk'igishyimbo, nkakikwambura, nkakwambika nk'ikigori, nkakikwambura, ukambara nka soya, nkabikwambura paka nk'igihaza neza neza. Wowe ukuntu igihaza kiba gisa neza. Ko numva se. Nyirangaza, wumve ngo ni wowe bwiza budashira n'irongora. Igo se. Nzakwambara ku manywa nijoro mwiyorose wawe, ubundi ni wowe wanjye ku isi no mu ijoro. Uzi ko uyitumye n'isoni zinyica. Wowe se ugira isoni? Ubu ntabwo ndaza, noneho nshobora guhita njya muri hip hop, nkahita mubwira ngo "Uwimana yampaye, Uwimana yampekeje, Uwimana yandagije, Uwimana yangire", ibintu byose nkahita mbikubita, nshyiramo Imana, nshyiramo Imana, nkahita nambara nka 50 Cent. Oya. Fo Gusa baca nyine umugani ngo uvuga batarabona, uriya ni umugani. Yego se, cyane ubona batara. Simbizi, ariko Hagati uvuga aho ngaho. Ni ukuvuga ngo wowe uvuga utarabona, ubu sindazi. Ntabwo urazi. Amakuru se shu wanjye? Niyo nkuhobereye rero mpita numva abadayimoni bagiye. Oya se. Ukuri kw'Imana, baragenda baka yebana byahatari. Hako mama nsaza. Oya, uriya rero ntacyo yagutwara mama wawe se. Ya mama. Siniga se. Ntabwo bizi. Ahubwo Sawa nyine. Ahubwo se kuwa gatanu tuzajya he? Ariko akaga kabaho yewe muko, ibi ni ibiki murimo? Nyine yarampamagaye. Nyine iki? Uyu muhungu urabona azakumarira iki? Mwipostige mwigize ibiki hano ku muhanda? Ishyano riragwira. Uyu ni umukobwa nabyaye, ni akasamutwe. Ukareka kunsebya Eh, imbere ya chéri. Caho, caho, caho. Ako ma. Caho, Ako caho. ma. Tugende nawe, genda iwawe. Izigiye igihe.